urunaniro uri kimwe abashingwa manza mu gihugu cy'u Rwanda rwahagaritse byagategekanywa abanyamategeko baba ba ijana bagirizwa kwitwara nabi mu kazi kabo abahagaritswe bahagaritswe mu kiringo kiri hagati y'ukwezi kumwe n'umwaka uko kwezi kumwe n'umwaka bazokumara badakora mu kiganiro cihariye Muyize Nkundabarashi atwara abashingwa manza mu Rwanda yahaye ijwi rya Amerika yasabye abandi banyamategeko bagenzi biwe kwitwararika akaranga mutima kumwuga kabo yabiganiriye na mugenzi wacu Eric Bagiruza. Iyo ni pratique isanzwe mu rugaga ni ukuvuga ngo abavoka iyo bagize ibibazo cyangwa se bakagira amakosa y'umwuga bakora icyo gihe banyuzwa muri komisiyo ishinzwe imyitwarire uwahamagawe abafite uburenganzira bwo kuzana n'umwunganira hanyuma komisiyo yarangiza igafata icyemezo ishingiye ku myiregurire y'uwo yumvise. Haba hari amakosa atandukanye abantu bashobora kuba bakurikiranyweho, avuka wenda bashobora kunanirwa kwishyura imisanzu y'urugaga, icyo ni kimwe. Yego. Ikindi cya kabiri hari abajya bakora amakosa mu buryo bw'umwuga, mbese abantu bakagirana amasezerano n'abantu ntibayubahirize. Ibyo byose rero nibyo komisiyo isuzuma, nabo bahabwa umwanya wo kubisobanura. Hanyuma komisiyo ikaza gufata icyemezo bitewe n'uburemere bw'ikosa umuntu aba yakoze. Hari abo badusanga nta makosa bafite, abo ngabo tukaba twavuga yuko bagaragarizwa yuko ntayo bakoze, kuko ntabwo twavuga ko ari ibyo kugirwa abere kubera ko batari ibyaha, ariko hari usanzwe yakoze ikosa baramuhana, icyemezo akakimenyeshwa, ariko kubera ko aba bantu ari abantu baba bakorana n'abaturage, bakanakorana n'inzego dusanzwe dukorana zirimo nk'inkiko n'izindi nzego ziba zigomba kubimenyeshwa hashingiwe ku ngingo y'ijana na 170 y'amategeko ngengamikorere y'urugaga. Ndi kubona abahagaritswe mu gihe cy'amezi atandatu umuntu yavuga ko aribo benshi, aba ngaba uburemere bw'amakosa baba bakoze baba bumeze gute? Akenshi igihano umuntu wese abona giterwa n'ikosa aba yakoze ryari, ariko ahanini akenshi abavoka nk'ubwo bari muri kategori ebyiri, ariko igice kinini ni cy'abantu bananiwe kwishyura imisanzu y'urugaga. Abo rero iyo nyine bageze imbere ya komisiyo ntibabashe kubisobanura, icyo gihe barahana kuko naryo ni ikosa ry'umwuga. Imisanzu y'urugaga yoyo iteye ite kugira ngo abadukurikiye babyumve neza? Mu rugaga rw'abavoka habamo umusanzu wishyurwa ku mwaka ungana n'ibihumbi 750 kuri bose. Ibihumbi 700 ku bari mu kwimenyereza umwuga, abari ku rutonde rw'abavoka bakuru bakishyura ibihumbi 750. So yishyurwa mu byiciro bibiri. Mu mpera z'umwaka baba basabwa kuba bishyura ibihumbi 400, byagera hagati mu mwaka ubwo ni kugera ku wa 31 z'ukwa gatanu bakaba bishyura ikindi gice cya kabiri. Uwo musanzu ugizwe n'ibice bibiri, kimwe kiba kirimo igice cy'amafaranga ashobora kuba agera hasi ku bihumbi 550 agenerwa abavoka n'imiryango yabo kugira ngo babashe kwivuza. Urumva rero umuntu utishyuye umusanzu kugira ngo agume mu rugaga kandi aba yanahawe n'izo avantage z'uko agomba gukomeza kwivuza, rimwe na rimwe harabwo imibare bidakunda, ari nayo mpamvu tubasaba tukaborohereza muri ubwo buryo bwo kugira ngo bishyure mu byiciro bibiri, ariko iyo bidakunze uwo muntu nyine aba yarabimenyeshejwe umwaka wose ugitangira, iyo bidakunze nyine uwo muntu biba ngombwa yuko komisiyo ishinzwe imyitwarire imukurikirana. Igihano kinini mwatanze ndabona kingana n'umwaka, kuba umwaka adakora ahahoho biba bimeze bite? Ashobora kwisanga n'ubundi muri ya misanzu cyangwa ni ikosa ryihariye? Hari ubwo umuntu komisiyo ishobora kumuhamagara rimwe na rimwe ugasanga ntiyitabye, kandi baranamumenyesheje mu buryo bukurikije amategeko, icyo gihe rero ibihano bye biriyongera. Hari nubwo bishoboka yuko umuntu ashobora kuba yaranakoze irindi kosa ry'umwuga ritari ikibazo cyo kwishyura imisanzu. Akunze kugaragara mu makosa y'umwuga ni ayahe? Harimo ikibazo rimwe na rimwe cyo kutubahiriza amasezerano hagati y'abavoka n'abo baba bayagiranye, hakabamo n'icyo kibazo cy'uko abavoka rimwe na rimwe batubahiriza inshingano zo kwishyura imisanzu. Ni ibintu nk'ibyo muri rusange, kutubahiriza amasezerano byumva ko ari ikintu kigari. Hari ubwo rimwe na rimwe abarega nabo baba batasobanukiwe neza n'ibyo abavoka baba bakagumye kuba babakorera. Nibyo muri rusange dukunda kubona. Ku buryo hari amakosa iyo bimeze gutya ashobora kuba yasunikira abayagwamo cyangwa abayahoramo kuba bakurwa mu mwuga burundu? Ibi bihano biri ku nzego zitandukanye. Umuntu arabanza akagawa akongera akihanangirizwa. Iyo ibyo bivuyeho aba ashobora guhagarikwa igihe runaka giteganyijwe n'itegeko en fonction y'ikosa yakoze, ariko iyo noneho binaniranye bikagaragara yuko umuntu ahora mu makosa mu buryo butandukanye, icyo gihe hagira noneho ku gihano cya nyuma aricyo gishobora gutangwa, aricyo cyo kwirukanwa burundu mu mwuga. Hari abashobora kubona uru rutonde rw'abanyamategeko 96 bakumva ko ari ibintu bidasanzwe, bakumva ko hagiye kuba icyuho mu rwego rw'amategeko mu butabera bw'u Rwanda mu kunganira abandi mu nkiko. Iki cyo muracyumva mutemwebwe?
ntabwo yari ibintu bidasanzwe kuko ni ibintu bikorwa ubundi buri mwaka. Sinzi impamvu wenda abanyamakuru ari bwo bwa mbere babibonye, ariko abavoka bo mu gihugu ni 1500. So umubare rero ntabwo wabuza yuko abantu babona babunganira igereranyije n'ababakeneye. Ntacyo kizabamo. Mu banyamategeko muri rusange murababwira iki kuri iyi ngingo nk'iyi ngiyi y'imyitwarire? Icyo duhora tubasaba ni ukugira imyitwarire ikwiriye kandi iteganywa n'amategeko ngengamikorere, bakitwararika bakabasha gukora ibyo baba basabwa mu buryo bukurikije amategeko kandi ku gihe. Ariko kandi tukanakangurira abantu bakorana nabo kujya bagirana nabo amasezerano, nabo bakubahiriza ibyo abanyamategeko nabo baba bagiranye mu masezerano baba bakoranye. Kuko rimwe na rimwe nabwo hari ubwo tubona yuko hari abantu batubahiriza ibyo baba bagomba kubakoresha. Maitre Moise Nkundabarashe, umukuru w'urugaga rw'abanyamategeko bunganira abandi mu nkiko mu Rwanda, turabashimiye ku kiganiro mwemereye Radio Ijwi rya Amerika. Urakoze yeye. Erika bagira ubusa na wewe urakoze. Reka duce duha ikibanza mugenzi wacu ejo ni Mukankusi atwakiriye Sakina Usengimana. Sakina Usengimana ni umwigeme w'umunyarwandakazi yashinze sosiyete yitwa AfriFood. Iyo AfriFood ishora ibiribwa bitandukanye mu mahanga ibivana mu Rwanda. Ejo ni Mukankusi atangura abaza Sakina Usengimana ibitandukanye mu bitegwa iyo sosiyete itwara mu mahanga. Kohereza imbuto n'imboga mu mahanga harimo urusenda, avoka, imiteja, amatunda. Noneho kandi ikindi kintu ni uko dukorana n'abahinzi batandukanye mu gihugu, twe n'abakozi bari permanent. Iyo tuvuze mu mahanga mba ndi kuvuga i Burayi, harimo ibihugu wenda byo Ubwongereza, nkavuga German, nkavuga Belgium n'Ubufaransa, ndetse tukanohereza no muri Middle East. So muri make rero nibyo dukora. Kwa nono twatangiye no kureba ibyo twagura amasoko mu bintu bijyanye na East African ndetse no muri Afurika muri rusange. Uravuga ko mujye muri ibyo bihingwa mu mahanga, mu Burayi, mu Brussels bwo hagati, ariko muri Amerika hose mwari mwahagera? Oya, ntabwo turahagera. Urebye kubera ko twebwe ducuruza imboga n'imbuto kandi bikiri bishyashya, bikiri fresh, ntabwo tuba twabyumishije cyangwa wenda hari ikindi kintu turabikoraho. Uravuga rero ko muri Amerika naho mu gihe kizaza nabyo tuzaba turi kubitekerezaho, kubera ko usanga nk'urugendo ruba ruri rurerure, ugasanga rushobora kuba byagiraho byangiritse, ariko ni ibintu turi gupanga. Sawa rwose, ubwo turabategereje n'amaboko yombi. Wari uvuze ibyo mugemura mu mahanga, ariko se noneho mu Rwanda se ho mubijyanamo mubanje guha abari mu gihugu, cyangwa ubu ngubu isoko mufite n'iryo hanze? Ubu ngubu muri make dukora cyane cyane ku isoko ryo hanze, ariko hari n'ibyo ducuruza mu Rwanda, ariko ibyinshi usanga ducuruza mu Rwanda biracyari bike cyane, kuko twabanje imbere na mbere kwibanda ku isoko ryo hanze. Nuko nk'urusenda usanga nk'umuco w'abanyarwanda gusenda tubizi cyane cyane, nk'uko usanga nko mu bindi bihugu barugende, navuga mu bantu bo muri Aziya, ugasanga ni nk'urwo rusenda ducuruza ari badaye cyangwa se hot pepper. Hano hari ukundi kuntu tuba turumenyereye, hari abamenyereye kamurari, ugasanga rero nk'iryo soko hanze niho haba hari isoko rinini cyane, ugasanga rero niho twahereye. Ariko no mu Rwanda naho yaba ari avoka, yaba ari amatunda, nabyo ni ibintu dushaka guteganya gutangira na none kubisaplayinga, kubera ko munarebye nka covid iba ibibuga by'indege barabihagaritse. Izo ni ukuvuga rero ko niyo nta gahunda umuntu yari afite yo kuba yatekereza gutangira ubucuruzi, ntakwiriye kubitekereza, kuko ntabwo gusa twakohereza hanze, ahubwo no mu Rwanda naho tugomba gutangira kuhakorera. Ariko ubu ngubu uruhare runini cyane tubijyana hanze. Ibi biribwa cyangwa se ibi bihingwa ujyana hanze, nimwe mu byihingira, mufite ababibagezaho, bigenda gute? Tubikora mu buryo bubiri, ariko uburyo bunini bwagutse ni ugukorana n'abahinzi. Tugira abahinzi tugenda dukorana batandukanye, harimo n'amakoperative, nanavuga nka koperative za Nyanza, Inyanza n'Igatsibo, ni mu majyaruguru i Musanze hari amakoperative dukorana cyane cyane mu bintu by'amavoka, za Nyanza na Gatsibo ni ku bintu by'urusenda. So rero dukorana n'amakoperative cyane, kubera nk'abantu nka SME, iyo ugitangira na butaka bunini ufite ugomba kuba ukorana n'abahinzi ibijyanye n'ubutaka. Ikindi kintu bifasha no ku creating imirimo ikaba myinshi, abantu bagakora noneho ubuhinzi noneho bukaguka. Ariko tukagira na none uruhare rwacu duhingaho, ugasanga dufite ifamu Nyanza, tukagira n'ifamu Igatsibo.
ati zofamu zacu ni ziba zikora n'ahantu abahinzi baza kurebera ibyo dukora niyo umuhinzi aje akavuga ndashaka guhinga urusenda twa twagenda tukamwereka urusenda ziri hano kubyara nabyigira ese urusenda ntararubona nazikora gute iyo uje ukabona aho tubikorera tunabikora neza nari gutera imbaraga kugira ngo wowe wagenda ukabikora ariko tujya tunyuzamo tutanakora n'ibintu by'amatraining yenda haramutse hageze nk'inkunga tubona ntavuga nk'igihe tugenda ubona inkunga nko muri Akra cyangwa se na Yego ugatraining abahinzi ariko ibyo ntabwo ari ibintu biba bikora ariko nk'izo famiye zihari birafasha kugira ngo baze bazirenge so muri make rero ikibazo cyawe ni ukuvuga ngo ku rusenda nka 70% kuri 80% tubikura mu bahinzi n'amakoperative ariko kuri avoka ho ni 100% kuko ntabwo turatangira kugira imirima yacu abahinzi mubona babyitabira cyane ariko uko iminsi igenda ishira bagenda banabyigira kuri bagenzi babo uko mwiyo ukoze amahugurwa ya mbere zokareba se urusenda rwa hari ukuntu nyine hari hagiye habaho ama experience agiye atandukanye yenda hakaba nk'igihe isoko ribura ubundi ryabonetse ariko uko iminsi igenda ishira natwe tugenda tumetriza tukamenya se ni igihe cyiza cyo guhinga ese iyo uhinze niyo miti ukoresha ese iyo uhinze ni izihe mbuto ukoresha ibintu byose rero ni urugendo tuba turi kugendanamo n'abahinzi kandi uko iminsi igenda ishira ubona abantu bari kugenda babyitabira yaba ari abahinzi bari mu makoperative yaba abahinzi ku giti cyabo kuko n'ibi biganiro tuba tugenda dukora n'abantu tugenda duhura usanga bahamagara ati ni gute noneho iki gihe ni ryari twahinga ese turahinga uruhe rusenda ese igihe nk'urusenda yenda rwitwa bataye usanga ntabwo uko warukorera ntabwo biba bingana nk'uko wakorera ihabanero habanero n'urusenda ruba rutukura cyangwa se ari umuhondo urwo rurarushya cyane kubera ko ushobora gusanga hazemo nk'ibisimba bitaba kuri ukurikina cyane urwa bataye ko ruba ruri nk'icyatsi ariko ugasanga ntabwo rugoranye cyane nk'ibyo bintu rero byose usanga abahinzi bagenda babimenyera banasobanukirwa uko bagomba kubikora n'iyihe miti ese sizi ndazikura sizi n'imbuto zo gutera so ibyo rero byose ubona ko hagenda haza impinduka ikomeye cyane kuko bagenda banigisha bagenzi babo rero ugasanga ko ni intambwe ikomeye yego